Shimira abavuze ko ndwaye sida. Ndagira ngo mbibutse ko nafashe ikinini, nakinyweye neza, murabona ko cyanguye neza. Buriya ntanagukunda, simba ngukunda. Niba warampemukiye, ntabwo ngusekera ndi kurenza aho. Jya ndagusekera se ngo bigende ute? Mwa bahungu mwe mwifata mugashuka abakobwa ngo zana, ngo nkoze, ngo kutako, ngo ndahita ndangiza, icyo si kimwe. Cyangwa ukamubwira ati: "Reba, nenda guturika, dore imitsi, nutamereza ndapfa." Urukumva ukabeshya umukobwa, ukamuryoshya ryoshya, ukarira amarira akamanuka, ugapfa ugapfuka. Natwe abakobwa tukajyaho tukakugirira impuhwe. Ngo chéri wawe ngo chéri adapfa. Wanjye ngo adapfa, batandukanya amaguru, ukinjira, hashira nk'ukwezi nkatangira guhurwa, nkatangira kuba igikara nyabukara, nkatangira gusa nabi, nkatangira gutoranya ibiryo. Naza kukubwira ukanyihakana, ati ye, ati njyewe, ati nta nubwo iwacu dutera inda. Uri kumva icyo kintu? Niba kwifata biba byakunaniye, wa musore we, ukumva biranze pe, umubiri ni umubiri. Nawe mukobwa ukavuga ati: "Chéri wanjye kugira ngo adapfa da," kubw'urukundo umukunda, jya wibuka agakingirizo, jya wibuka agakingirizo, kuko iyo mitsi iba yareze. Icyo uba ukeneye ni uko ugira ute? Usoza ibyo usoza. Jya wibuka iki? Agakingirizo. Wa mukobwa, wirinde inda utateguye, kuko akenshi 100% umuhungu uzajya kwemera yuko yaguteye inda, sha, uwo muntu ujye umwubaha, umushimire. Uwo nyine aba agukunda. Ariko akenshi, sinciriye iteka abasore, ariko abenshi barakubwira ati, hari n'ijya kubwira ati: "Njye se ni njye wa mbere wari wumvishe uko umeze?" Cyangwa akakubwira ati: "Sha, njye nta nubwo iwacu dutera inda." Ibaze! Cyane. Iwanyu ntibatera inda kandi wowe barakubyaye, wavutse kuki? Wowe uri kimeza, wowe warimejeje, uri ikivejuru wavuye mu ijuru ku buryo iwanyu badatera inda? Hari igihe nangira kuvuga ibintu. Ni ukuvuga ngo ubu urera wabyaye umwana umubyaranye na musaza wawe? Ubu uramurera? Ubu ndamurera. Kandi musaza wawe nta no kumenya amakuru, nta n'ikintu amufasha? Ntamenya, atazi n'isura ye. Umuheruka agufata ku ngufu? Muheruka mfata ku ngufu, kuko nyuma yaho yaravuze ngo yaje iwabo.